No. Umukobwa yifatanya ne. Yesu! Mbega abakobwa ni abagome! Ndashaka kugira ngo Natwe abana dukunda zirimo comedy. Fresh man, bro. Nanjye mwana bimeze neza, fresh ngubu. Ubona ko n'Imana agiye Ese koko ko mbona ufite murari uri kuvuga? Mwana asigaye afite murari waciwe. Reka, mwana afite umwana mwino minsi turi gukunda. Unkunda bya hatari. Vugiye ingingo, mwana. Uzi umwana nkunda? Ntabwo mwana. Bamwita marayika, man, ni umumarayika. None ngiye mwana wabakina. Ngiye mwana umushiri wanjye kuri Sebarati nibagiye, ntabwo namusohokanye mwana. Nanjye ni uko, mwana. Rwose niba mufite abakunzi ukamutara abasohokanye, mwibwira yuko n'abandi bafite nyine babasohokana? Ese mwana wo kumusohokanye ya mafaranga nayo. Yo kumujyana se. Nanjye nabicera muvamo nyine, niba nta mafaranga ufite hari abandi Yewe bayafite. mwana wanjye Ese ko arankunda numva bya ubivuga hatari. we nawe ufite? Singo uyu ngo anateta wowe, uyu kuko ari bimwe bavuga ngo ni imbwa. Uyu ni imbwa yo mu Iyo ni Kinyarwanda. Mwe ntabwo njyewe nose ubu mwebwe ntibyabananiye muramutse abasohokana. Yewe mwana wanjye arankunda fresh. Eh, Ahubwo mwana ngiye no kumujya kumureba. Ngiye kujya kumureba ndumva. Nanjye ndumva mukumbuye, man. Azi ufite gahunda hajya wowe kuba watuye. Turanye na wa wundi wahise wakinura. Aha we, ngiye iwanjye ubu ngiye kujya kumureba bya hatari. None agiye. Genda ariko uragara man, genda uragara kuri gutinda, ahubwo reka tujye kubareba. Cyangwa ngo ukuntu nanone namukumbuye. Sha ndamuhobera nimubona. Byihorereye. Reka mufata muyambira ubundi njye mu Ndamukubita ikintu bita Murageze. ndamupizagura. Murageze. Yesu! Mwana ahubwo njye nagiye. Mugende nyine, man, ni mugende. Mayi, uramenye ako kantu ni kabi. Genda kunda mana, sinzi uramutse uri mu kigero namererwa pe. Ariko nanjye ntabwo nabura kugukunda rwose, kuri Seburati waranshoboye. Ndashaka kuri Sevarate byo rero uriya munsi wambereye mwiza wewe, ndafiringa ubwo abasevarate yahora zibaho. Cyangwa noneho bizongera kubaho bitinze, ariko reka tubibwire tuzatwizihiza n'urukundo. Data. Nicyo gituma nkukunda ubundi. Nderekwa, ndi kubonekerwa, ndi gukora iki? Uri kubona ibihari. Ariko se koko chéri, ubu koko urabona mwafatanye nta n'isoni? Chéri wande? Ni yose chéri wanjye. Chéri wane? Njye ntabwo ndi chéri wawe, ndi ex wawe. Ubwo bivuze ngo uranyihakanye? Ako mana yanjye, ubu abakobwa b'iki gihe tuzabakora iki? Umuntu w'umuhungu, ese kuri Seburati mvuga ko ndi busohokane nande? Si kuri Seburati niba nararwaye. Yararwaye, kuki tubimbwira? Ese sinaguhamagaye nsanga telefone yawe ntiriho? Nabonye chéri wanjye rero ntabwo. Abakobwa b'iki gihe tuzakora iki? Abakobwa b'iki gihe tuzakora iki kugira ngo wumve ko tubakunda? Ikirangira muhungu mwiza. Ugendere mwana, twikomeze. Ugende urebe n'abana. Aha humura muhungu, ryoherwa nanjye ibyo nkoreye ntazabikora. Ntari uzagera ushaka abandi, genda. Aka chéri ntabwo naguhemukira mu Yampaye nkaruhuza ndekwe, turashize. Nawe ubutekereza iki? Ariko chéri, Seburati wabonaga ukuntu ari iryoshye. Mbwira, wanshinze iki? Oya, ntacyo pe, yari imeze neza. Nangize ngo hari icyo washinze. Ngiye buriya ntacyo natakora. Kubwawe ntacyo natakora. Ko nari nkumbuye inkoko urayingurira. Ntacyo nataguhaye njye, nta n'icyo washinza. Ewa, noneho iba utaha bizaba birenze biriya. Bizaba birenze. Bizaba birenze biriya. Yego, mise nyikumbura. We bikumva, ariko bizaba birenze biriya. Ndabikumbuye. Hako chéri. Chéri wanjye. Ndumiwe! Uyu muhungu muri kumwe kono wawe. Nagwize nakubuze nawe wafunze inguni aha ngaha koko. Yindegese ndi chéri wawe? Kano gahunda yose. Ese nagwishere wanjye koko? Reka reka, ntabwo nkundana nawe. Hako nyumva neza ry'Imana. Hako abakobwa b'imizi koko. Ntabwo twakundanaga se ubizi koko neza. Niba twarakundanaga kuri Seburati nimba natarakubonye, ntacyo navugana nawe rero. Kuri Sebarate kuzi ko nta mafaranga nayo ifite. Ariko kuza imbere nta mafaranga Ubwo mfite niba koko. nta mafaranga ufite navugana iki nawe? Yesu! Nawe ufite n'amafaranga. Ariko iyi Sebarate abakobwa b'imizi nayo mwazi. Abantu badafite amafaranga zo ntabwo tuzakundana koko. Ubwo uzagenda urebe aho muhuje. Neza Njye chéri. rero ntabwo nkundana nawe. Neza chéri, bivuze koko ukinyanga hejuru y'iki gihugu. Mwese igihugu cyo. Eh, chéri wanjye utamutuka. Ubwo rero uri imbere ahubwo. Ese wowe uteka? Ugeze no kuvuga ko kwihitsemo. Ah chéri. Uribwa nyine mu gihe utagira amafaranga, si ubwo urumva hari icyo Ah chéri, twavugana? ah chéri, ah chéri. Yesu! Basi igendere, kuvira mu buzima Ah bwawe. chéri. Ngo mwamenyanye ryari? Nanjye ubwo numbaze, nigeze gukundana nako ariko ntabwo tugikunda. Kariya gahungu gashoboye kuba ari akabwa kawe. Mayi, uramenye ako kantu ni kabi. Umukobwa yifatanya ne. Mbega abakobwa ni abagome! Data. Jesus is Lord! Mwana, waretse kunsakuriza runaka. Ishyano, ese ko mwebwe muri kure habaye? Shaka uri kwigwa n'iki? Ja mwana, umukobwa yangatiye mwana. Ngese cyari wa wundi mwana yangiye kwa se yangatiye mwana. Dore none ikintu cyambabaje mwana, nasanze urungu rwamusaje gutya. Nicyo kiri kubariza. Byibone nawe, byibone nawe. Abakatiye se mufite? Byibone, uzi ikintu cyatumye nkatira? Ngo ni uko yakunkora ntamusohokanye kuri Sevarati, nanjye usanga Ariko kumwe se mwana, n'undi. uko numva duhuje ibyago. Nese ubizi, twese hari ubwo twigiye dusohokana abakunzi. Ese ni ibyo ngibyo nuko byagenze? Byibone Ni ntabwo. uko mutabasohokanye. Nese ni kubasohokana amafaranga Abakobwa, afite. abakobwa nanjye ndabashyigikiye. Niba mutarasohokanye abakobwa kuri Sevarate. None se niba Mwari mwishyizeho mwarimangaritse ngo mufite abakunzi. Niba mutarasohokanye abakobwa kuri Sevarate, mwe ntacyo mumaze rwose, muri imbwa sa ahubwo bakoze. Yewe, yewe. Umva mwana, reka nkubwire, reka dufate umwanzuro w'amagambo, reka tureke kurira mwana. Ntabwo kuzi kwicyaka. Njye ibintu ndi kwibona ubu ngubu. Byihorere mwana, njye. Umuhungu udafite amafaranga ntagaterete, ntagaterete. Mwana, umuhungu w'umukene akundwa na nyina. Na nyina. Mera nkorera sub, like, share na comment, maze undemere.